twahombye byinshi nta terambere tugira urabona ko bandi hari umurimo hano umuntu akabacana hano nje ngirwa nirukwirukanga niteroshi na telefone nta cyanyinga ndagira ute amazuganga nakuri ya rebo nabaturaje mu kagari ka rungu umudugudu wa ndiza abaturaje bavuga ko batibuka neza igihe amapoto y'insinga z'amashanyarazi yatangiye guca hejuru y'amazu yabo gusa benshi muri bo bahuriza ku mwaka w'1980 bavuga ko kuva icyo gihe babonaga amatara y'amashanyarazi yaka muri kaminuza ya Mudende kandi insinga zitwara y'amashanyarazi zica hejuru yabo bamwe muri bo amapoto yubatse mu ngo zabo ariko baracyazunguza urubingo abandi udutadowa uwifite agacana buji bavuga ko ngo batahwemye gusaba ubuyobozi kubakura mu icura burindi ariko abayobozi bakagenda basimburana nta gikemutse aya mapoto bayazana hano muri 80 University gera hano amapoto gaja mu mirima yacu umuriro bagutunyuza hejuru kugeza na nubu nta muriro dufite ndepoje dutepoje tutepoje ya kugira ngo baduhe umuriro harangije nk'imyaka ngiye tubibahereje batubwira ngo umuriro bazawuzana bazawuzana dore umuriro gufungiya uramva hano ngaja gucaginga ku murenge wa Mudende ruguru kandi amapoto amapoto gaduciye hejuru ni ikibazo nifuza iki dukeneye umuriro ubuvugizi kwara depoje ibipapuro biriyo ariko nta kintu badukore ngo ndamura guzaca hejuru y'umuhanda ikibazo mvite ni cy'umuriro unyuze hejuru y'iwanje ngaba ndamuriro mvite kandi poto ishinze mu mbuga ariko barahuriye abo muri kabumba ariko twebanze kuturahurira n'umududu wa ndiza kaye bikoba byinyitwakora akajemo ngamasaro ngatatu mwugo mudubudu umwana kujye bamwirukana saa 6 nyuma saa 7 nyuma ya saa 8 ko ngagasubira ku cyo yogoshwa ariko ibyo nda twabibonye ucaye nga telefone ndi bishoboka mu mucaginga gute ucaginga nanu ko ngaga kuva mwako kagaruka je mu kandi kambogo eri defense umuzi wa karere ka rubavuga ko ikibazo cy'icura burinda abaturage bagaragaza cyumvikana akavuga ko hari ingamba zizatanga umurongo kuri iki kibazo urabizi ko ari insinga nyinshi zambuka zigenda zitahaye umuriro abaturage mu mirenge itandukanye ibyo nibyo rero tugiye kurebaho hari insinga zishaje amapota ashaje byose niyo bigiye gukemuka ku buryo umuturage abone umuriro icyo dusaba no kwihangana kugira ngo bikirwe mu bikorwa kandi tuzategenda tubaha amakuru ko dutangiye kubishyira mu bikorwa umuntu yavuga ngo ni ryari iyo umushinga uzatangira mu kwa mbere ariko tugomba kugira 2024 abaturage bose babonye umuriro w'amashanyarazi ahari kaminuza ya Mudende ubu hakorera ikigo cya gisirikare kuko iyi kaminuza yamaze kwimurirwa mu mujyi wa Kigali uretse abaturage bandiza bagaragaza ikibazo cy'icura burindi baterwa no kutagira amashanyarazi muri aka karere ka Rovu haracyari n'utundi duce turimo n'akagari ka Gisa abaturage bagitaka icura burindi kubera nta amashanyarazi hakanaba n'utundi duce dufite amashanyarazi ariko adahagije ntanatanga umusaruro uko bikwiye Dantoni Gasigwa TV 10 mu karere ka Rovu.